Nk'ubu tuvuga ko igihe twagendeye uri kunsiga gute wowe? Ndetse n'ubwiye ko twagiye, reka tugende nyine. Ariko ubundi ndi ufite uyitoragura. Reba igihe twagendeye, ufite impamvu uri kurya, njye wanyine nakuri kumwe. Ahaha, sakaragata. Aya ni amazi imwe y'intuze. Nose ngenda umuriro ku buryo amazi aramutse ngiyemo nahita nzima? Wampaye nkanywa. Akareka, ntabwo nakuhenga, yarahenda, gura amafaranga 500. 500? Bivuze ngo rero wowe ntayo ufite, ntabwo wanayigondera. Ariko mara kuba twagendanye rero giti ntabwo bivuze ko utama, sibyo? Nanjye hari umunsi nzaba mfite ikintu nkaba ntabwo wenda bwa basi nsomyeho. Ni akangaka kamwe nako katuzuye. Ariko wari ukwiye kuma. Ziba cyangwa byihorere. Ndagufatira. Ngandebe ase umwari wo Icyaka kirashize sha. Umva, ngari basi kankwereke, reka nkwereke aho ndi bumwe nkajya. Aya, ndongera urashaka kandi se? Ngama dutatu basi. Aya dutatu ni amafaranga, nabwo ukora ni sekisa. Ariko nabonye umuntu tugendana ku rugendo none. Ahubwo reka musomye kugira ngo icyaka kitaza kongera kwiba. Bune wenda. Ah, nta byato oya, ahubwo reka tubyihorere ubwo ngo twigendere. Oya, ngakame naco basi nakunda. Ahubwo ubwo ngo byarangiye da. Kamezi kame, ariko indu gifite ndayibona uko ingana. Reka kaba kampenze sha. Ha. Nabwo ndakujije sha. Ese ko muri kunywa nk'intuza wowe kamanzo byawe? Ariko muri aya make turi kunyurira ubona njye nayagura. Nateye utubusa kutayaguze se hano igihe kiba cyahera. Nuko nta mwanya mfite. Umwanya se uvuga ngo mu mufuka uri kotozi, ureka ko kabye. Ha. Warebye mu mufuka wanjye usanga ari amafaranga aya saba nako nayasize mu rugo. Aze mu rugo se ari guteka, ari kugira iki? Wamukenewe, tugenda ubwo tugiye. Ariko ubudabugari bwawe ushaka uzabugabanye. Tugenda ugabanya amagambo. Maze ndicara he? Icare mu muhanda, wenda bakugwanga, wenda ku kantu kawe ufite wanyimyeho wagata nkagafata nkakinywera. Kicaririyeho. Ngaho basi reka kuntuka, uze wicare ume kuri ako kantu kawe ninywera. Ese ko numva bagashegeye? Ubundi aka kantu ni akanjye pe, sibyo? No kuka unayakaguza yanjye ibyibuka karyoshye nabi ahubwo. Ase ubundi reka nkubaze, ubundi uri kuri aka kantu wankuye mu rugo uranzana, ubundi wazanye ngo dukore iki hano? Uranyicarika kubera iki? Wambwiye impamvu wampamagaye ngo tuze hano? Gira vuba vuba mbwira, aho ubona ibyo kuguha byo nta birimo da. Aka ni 500. 500 gatanyuka umutima wa mutindi we. Wewe ucana nkumbwira ibyo nakuzaniye, ujyane ibyo bintu byawe, we nkutere inkuru nakuzaniye hano. Aha, reka nze, ariko inda nini uyigabanye adabo. Ase kuba ushaka kunkubita, nyagukubitwe n'inkubaho. Akubitwa n'agaca k'izuba, gafite imvura kagusiga uri muzima. Gakubitwe n'intuzi. Ako se wavumva ibyo uvumbura wampamagara wamabi? Iyo ubitungura se ukareba nkagukubita urushyi ugahita ubona imirabyo imbere yawe. Warunkubise, ngaho gira gerageza gake kidogo nkwereke. Nta rukudiho ariko. Kadihwe n'imigeri ya nyoko. Kadihwe n'inkuba. Wambwiye icyo umpamagara cyangwa nkikomeza nkigendera? Ako k'inkuru ngiye kubwira ariwe mfitiye akamaro kurusha uko imfitiye akamaro, watuje nkayikubwira. Iyo nkuru nyikubwira ibyishimo bihita bikurenga ku buryo ku myaka wari kuzamara nako iyo wari usigaje itarenze itatu ahita yongeraho nk'ibiri. Uvuze ngo iki? Ariko warasaze, imyaka se nzamara urayizi kubera ubusamba bwawe niwo tumwe binankora. Abasamba bwanjye gasambane n'isi uri kunywa wenyine wanyimye, ndi hano umunwa iminwa yumye n'imihogo, ariko ngo ninjye gisamba. Watuje nka kubijya nkubwira, uzi nshaka kukubwira nijoro nagutereteye umukobwa, nateretse umukobwa noneho atajya ngo ni bya bindi byawe uri gusa umbwira ngo hari umukobwa ushaka kuzatereta ngo n'uwo uzatereta, reka ucinze kinga kitazi gutereta. Nateretse umukobwa noneho ndamutereta noneho uwo mukobwa sha yari mwiza, akajya amubera akambwira ngo arankunda. Noneho ikintu cyambabaje, mama yisoza arambyutsa sha. Ibaze, mama yisoza arambyutsa. None se wumvaga muri live muri kumwe cyangwa ni za nzozi nyine? Twari kumwe, ndamuteretera kandi ku muhanda ari ahijya, ariko nyine mama yisaza arambwira ngo nimbyuke ngo njye mu bindi. Kumba wari uryamye sha, narakubwiye ngo ubugoryi bwawe ni umunsi. Nari ndyamye, ariko nari maze kumuteta ndyamye, niba nari ndyamye. Uri ikigoryi no kuwambara no kutu nawe unyumva. Mama arakubyusa nyine, kuko wowe wumvaga nyine muri kumwe, wamufirinze, atangiye kumwiyumvamo. Umusore ntunyemeraho, we hari umukobwa wari bwatere, si ukukubona gutya. Ngo nguki? Wamuza, muzane nkwereke sha, muzane, Wabwira muzane. umukobwa waba waraterese, ariko nk'ubu Imana ikamfasha hano gaco nk'umukobwa nkareba ko umutereta. Wewe nanyurago kidogoro no nkwereka. Ariko Muterete muhere mu mizi, muzamuka noneho rumwinjiremo. Urumva we arahita nyizana ngo yo, ngo niwe nanategereje. Kandi pinga ryawe ndarizi. Wowe wirwara. Ariko kidogore kaze ntabwo Utinya abakobwa kuva cyane kuza, utinya abakobwa aho mbesha ngo uratereta, utereta se? Sawa, ariko turaza. Kereka ari nkanje umubonye nibwo nakwemera. Reka ze ndebe ko nta nimero mfite. Nimero se hano? Ahubwo bamuhaye telefone sinzamukira. Ubundi wamaye nka Gusa kandi akuvuna mwana, akuvuna aka kantu karaba wirebe nakukure ugakozeho. Telefone nanabiretse ukubikwereka, ndabona utangiye kunzamuka ngo nguhe aka kantu wagashegeye, narabiretse. Wavuze ko impamvu utamuhamagaye ari uko nta nomero z'umukobwa n'umwe n'uyu, niyo yaba ari mushiki wawe cyangwa uwo mu gihe cyo mupfana ugira, utinya abakobwa. Ariko se nakubwiye ngo Ahubwo itonde, dore mbonye abakobwa babiri hariya, ngiye kubateta, ariko ngewe ntawe ndi buteretemo. Ngaho Kuko nyumvire. sinshaka kukwereka uburyo nereta. Wakigaragaza nimba ari babiri, reka buri muntu noneho afate uwewe, sibyo? Si babiri se? Ikibanza wakumuteta ugahita ugira ishyari. Ishyari ry'iki? Ahubwo tugiye kwemezanya. Ngaho dore tugenda turebe. Noneho reka nze nkwereka. Utangiye kugira ubwoba se kandi? Oya, ntabwo ari ubwoba, ahubwo ndi kurota imitoma ndi bumukubite. Tujyane nyine uyibatere numva. Eh? Ngaba ariya. Kikahitasi wagira ngo cyamvumbuye, kiri kunda mu mutima. Nindamuka ngiye gutereta uriya mukobwa ugasanga nsebeye musebeyeho. Tugende. Reka tugende ndebe. Haguruka sha, genda nkwemeze. Umva. Kamari gusifura. Nyine genda ubabwire, we genda ubabwire. Saba se wambwiraga? Nyine genda ubabwire. Nuse wambwiye ngo ucabwa dore abakobwa batenga Wowe abagore. utangiye kunshyira mu Vaya tugende. Tugende kugira ngo Aha, wambwiye ko niyo tugende, wambwiye ko uzi kugenda. Mazi mwe najya mu nyine genda caho. Ese kuri kutse ese caho va tujyana ariko. Sasa sinaje. Yesu, nimba waje singaho. Babwire nyine. Yesu, wampamagaye ngo tubabwire. Urakobabwira. Kandi burya njye nanatinze. Nuse wambwiye ngo dore ngaba ko kusuje ko dore ngaba nyine. Mubwira nyine. Nuse wamubwiye. Nta. Ataratangira mubwire ngo batari. Bimeze bite rara? Wowe se bimeze bite? Sha, nanjye meze neza, tumeze neza no mu rugo. Noneho hari ahantu twagize twahinze, turahinga amasaka arera amwe, ako amasaka amwe zuka yanze kwera. Amasaka? Ibishyimbo byo rero hari ibishyimbo bitameze, nawe ibaze. Ariko ufite ikibazo mu mutwe. Nyine ndavuze ngo ukanze nkurebe mubwire umeze neza ariko. Wambwiye ariko numvise. Nuze se muretse iheruka. Harya nde? Cucura. Inde se? Inde? Inde? Harya ninde? Helen. Rugotwa vuba nigendere. Ariko umeze neza? Neza neza ntabwo. None se neza muraherukana? Inde? Inde? Ntunze nya ntunze. Nonese si ndumva muri wowe umeze neza, uhagaritse se ubundi uramuzi? Buriya nako uri mwiza. Nta bindi utekereje kuvuga? Oya, uretse ko nyine uretse ko Mbese wambaye akantu keza. Nta mwanya mfitanye nawe. No batumva nkubwire. Mbwira icyo umpamagariye nigendere. Nyine ngenda kubonye numva umutima urateye numva ugiye no guturika ku buryo nibagiye iby'agatama gatabi n'agatunda byose mpise mbyibagirwa. Njyewe no kumbaza Icyo wandetse mbakemuwe se ko mbona mwamaranye igihe mukamarana akanya wari kumubwira iki? Sinabikubwiye se? Njye nabikubwiye mbaya nkigera hariya ahita ambwira ati wa gasore we nagukunze ureke kiriya muri kumwe cy'ibyanwa cyo ni igitutu. Ahita ambwira ati ndagukunze nakugurira ndaguha n'amafaranga, nanjye mpita mubwira ukuntu namukunze. Aha ndakuza amagambo yawe yanamubeye yaguhobeye he ko nasize muri kuvugana yaguciye amazi yo kugira ngo umuhagarikire iki wajya kwirirwa umbeshya aho ngaho reka tubyihuse umva se we noneho ngiye kubwira ibintu ugenda ukabita ubwira uriya genda uhita umubwira ati ntagukunze nshaka kugushaka gushaka ntabwo yabyumva neza nshaka kukurongora uhita ubimubwira umubwira gutyo we mwirukaho ubwo atagusiga wa wundi wawe mwari muri kumwe yagezemo ararengura mwirukanka kwese asupire. None se wowe byaciyemo? Ibyo byaciyemo ntabwo wabonaga ari kumubera. Oya wanga ari kumbeshya. Nkubeshya mvura njye yambwiye ati uri agasore ndemeye ati kiriya muri kumwe ahubwo cyo kibona kiriya ni icyahera ngo yakurebye agira n'ubwoba. Noneho wowe kuki yakurebye nayo n'ibyo biheri byawe wagira ngo ni amavuta ugera kwisiga nicyo yagukundiye tubimenye. Simbizi ariko arambwira ati nyikubona umutima wanjye wahise uba mu gitereko. Aha ahubwo akantu arumwe unyibutsa uwo mbwe w'iki ugiye kumwirukankaho uhita umucakira tuvuga ati nagukunze ujye umwumva ashaka kukurongora. Run. Ako we sinakwiyamye wa Nyagasozi ubundi uteye turutse hehe? Manipulate mommy, you pretended as if you love her. Urumva nyine yarambwiye kuko nakwitegereje uri mwiza kuko wamuvunamye tubanze uri mwiza. Wamucenze uvuye gusiga amarangi he? Cya gikobwa kirankubise. Twari bwabakubite se ahubwo.